Hey, yesa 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 yesa, mumeze mute? Mumeze mute? Ndizere yuko mumeze neza cyane, ndizere ko mumeze neza cyane. Abakunzi ba Leo Sport TV, mwebwe mwahisemo gukurikirana ibiganiro byo kuri Leo Sport TV, ndizere yuko mumerewe neza. Abakunzi ba Rayon Sport, abakunzi ba Murera, mwigire hino, mwigire hino. Abareyo, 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 saro ry'Inyanza, saro ry'Inyanza sha, Gikundiro, kipe y'Imana sha. Narabibabwiye yuko Rayon Sport ni ekipe y'Imana, ni ekipe y'Imana. Ubu ngubu Imana yagize gutya ibona mercato irarangiye, ibona ibintu birarangiye byose, itashye iravuga iti: "Ariko se Rayon Sport mwaguze umwataka?" Bati: "Rwose Mana yacu, umwataka twari twaraguze Shadarake Bingi Bero birangiye byanze rwose, ubu ngubu nta mwataka dufite, nta kuntu tumeze." Imana nayo iravuga iti: "Ubwo ngubwo nyine none ko ari ku munota wa nyuma, njye n'inyuma ya zeru nkaba nkora, reka nze ndebe icyo nakora." Ibigize gutya irababwiye iti: "Reka mbahereze umwataka." Ibazanira Ndikumana Asumani. Ubu ngubu ni umucunguzi w'abareyo, ni umukinnyi Imana yabihereye, ni zahabu Imana yabihereye. Ibyo rero ntabwo ari byo binzanye, ntabwo ari byo binzanye. Sinje kuvuga ubwiza bwa Sumani, sinje no kuvuga uko yaje, ahubwo nje kuvuga ku myiteguro y'umukino wa Singida. Umukino wa Singida bimeze bite? Hehe, ko ibintu byakomeye, ibintu byakomeye. Abayobozi noneho ubu ngubu Tadeyo bari bamuteze umukino wa Kiyovu, banze kumufasha kuwutegura, mbese tu bamwitaruye kuriya mukino. Agira amahirwe, umucunguzi we nababwiye Imana yamwihereye, agira gutya rwose ashyiramo ibitego bibiri. Tadeyo rero ubu ngubu nawe aje ari uwundi wundi, aje ari isasu. Aravuze ati: "Sha, nateguye local njyenyine, ngira gute, bareyo, bareyo nta bantu babarimo, nta bantu babarimo." Ati ubu rero nawe abafatiye imyanzuro itabaho, abafatiye imyanzuro itabaho. Abayobozi nka Uwayezu Jean Fidele bavuze bati: "Tadeyo, tukuri inyuma, tukuri inyuma, turi kumwe nawe, turaje tugukubitire Singida." Hari ibyo batangaje, ndaje mbibabwire. Ni benshi, ni benshi, ba Munyakazi Sadate. Ubu nibwo noneho Tadeyo wari uri nyakamwe nibwo agiye kubona abagabo, noneho nibwo abonye abagabo, kandi abagabo biteretse muri Rayon Sport bakozemo ibintu bikomeye. Ubu Rayon Sport ebana irasa n'igize gutya. Tadeyo bateraga ubwoba, Tadeyo bapangiraga abasiyo n'ibiki ngo aveho mu mezi 2, ngo agire gute, ngo abe yakabaye yaravuyeho. Ubu none hagiye kubereka nk'uko yabivuze ko ahagaze muri Rayon Sport kandi ayihagazemo. Banza urebe ariko ko wakanze subscribe kuri Rayon Sport TV. Nusanga utarakandaho nawe, iki ni cyo gihe. Wowe wabikoze ni ukuri umuntu w'agaciro, umuntu wo kubaha. Wowe utarabikora rero, kandaho nawe dukomeze tubana mu ibiganiro byacu, ukande ufungura ako kazogera, ukande kuri notification kugira ngo nituzadushyiraho ikiganiro nawe ujye ukibona mu ba mbere. Reka twigarukire rero ubundi. Ubu ngubu urugamba nibwo rutangiye kuri ekipe ya Murera. Ndababwiza ukuri yuko ekipe ya Murera ntabwo yatomboye nabi. Gutombora Singida Black Stars ntabwo yatomboye nabi, ahubwo bizaba biba ari uko Rayon Sport ariyo mbi. Igihe cyose Rayon Sport yaba ari nziza, ntabwo yatomboye nabi, no kugera mu matsinda yakongera ikagerayo. Ariko igihe cyose Rayon Sport izaba ari mbi nyine, ni uko bimeze nyine, ni uko bimeze, ni uko bimeze. Ubu rero ikiri muri Rayon Sport, ikiri muri Rayon Sport, perezida wa Rayon Sport Tade aje abaga nta kinya, aje abaga nta kinya, nta miyaga afite. Yamaze kubimenya yuko nabo bifuza kumubirindura. Rayon Sport iri gutekereza kuri CEO. Ni Rayon Sport itagira n'amafaranga yo guhemba abakinnyi, sinibaza ngo CEO azaba yaje kumara iki. Ni Rayon Sport itabasha no kwishyura ama recrutement y'abakinnyi, ntiramara kubishyura. Nk'ubu uyu mucunguzi w'abareyo yishyuwe na Muvunyi, aho niho Muvunyi atandukanira n'abandi. Araza nyine, narabibabwiye uburyo waba yihishe hariya, akagenda akaremesha urugamba, ariko byakomera agahita yitambikamo agakora akantu. Nk'ubu yabonye yuko umukinnyi wa Rayon Sport Ndikumana yanze kujya kujyana n'abandi hariya mu Karumuna. Tadeyo araza aravuga ati: "Reka nze mbahe amafaranga." Tadeyo arihiga yiga, abona miliyoni 4 ze yagombaga kumuha. Akimara kumenya ko miliyoni 4 zabonetse, yahise avuga ati "Oya." Arigaragaza, ahatanga 12. Aravuga ati: "Rayon Sport nari narayemereye umukinnyi n'ubundi, reka nishyure." Tayari abandi baremesheje intambara y'abasiyo n'ibiki byose, bari aho nta n'igiceri cy'icumi banze no gufasha gutegura umukino wa Kiyovu, nta n'agaprime batanze, nta n'iki. Babona birabaye, ariko urota Tadeyo ari kubaga nta kinya. Tadeyo yatangaje ngo: "Niba muzi neza yuko muhabwa agaciro na ekipe ya Rayon Sport, mukubahwa na nka ekipe ya Rayon Sport, mukaza mukicara mu myanya ya miliyoni iri aho ngaho, nyamara nta n'igiceri cy'icumi mwatanze muri Rayon Sport, ahubwo akazi mufite arako kuza kuvanga ibintu, kuki mudatekereza ko iyo Rayon Sport ibahereza uwo mwanya wa miliyoni, uwo mwanya wakabaye wicarwamo n'undi muntu wawishyuye? Ni iyihe mpamvu?" Aravuga ati: "Rero nta hantu mu itegeko handitse ko umuntu w'umuyobozi muri Rayon Sport agomba guhabwa invitation. Mubimenye, mube mubyiteguye, kuri match ya Singida muzishyura, uzicara aho wishyuye. Rayon Sport ikeneye amafaranga, Rayon Sport ikeneye guhemba ukwezi gukurikira, Rayon Sport ikeneye amaprime yo guhereza abakinnyi kuri match ya Singida. Rero turu nta handi hantu azava. Niba tutari kubona na recrutement, amafaranga azava hehe? Mwibuke neza yuko tuzajya gukina retour na Singida ukwezi kwarageze, turasabwa kuzaba twarahembye. Amafaranga azava he? Azava ku mukino tugomba gukina na Singida. Bityo rero imyanya ikomeye nimwe muza mukayicaramo, nyamara nta kintu mukimariye Rayon, ahubwo ari ukuza kuyisenya. Buri muntu wese," ati, "nanjye nihereyeho nzinjira nishyuye. Mubyumve, mubyite, muzishyura." Akimara kuvuga iryo jambo rero, hehe, hahise hashya umuriro, wahise waka, hahise hashya umuriro, wahise waka. Batangiye kuvuga ati: "Twarabibabwiye, twarabivuze, twarabivuze ko Tadeyo Rayon Sport yayigize akarima ke, yayitwaye. Ibi bintu ni he handi mwabibonye? Ni hehe mwabonye twishyura? Ni hehe?" Hati neza yigize kipe, murabona atagiye kwishyuza umukino se, akatujugunya iryo nkaho nta kintu dushinzwe muri Rayon Sport, tutari abayobozi, tutari iki? Atarayitwaye da. Ibi bintu twarabivuze." Bati: "Kandi twabibonye kare, twabibonye kare. Nimuyibonyemo Jean Fidele nanone se? Nimumubonye? Ntabwo ubu ngubu ariho kipe yakoreye local?" Ati: "Kabaye, kabaye, kabaye, barayitwaye, mutabare, barayitwaye. Ntabwo muyibonye se mu Munyakazi Sadate? Muzi ibyo yavuze, muzi ukuntu yavuze ko azayiyegurira?" Bate kipe barayitwaye. None ubu ngubu ewana, ibintu ni urugamba, ibintu ni urugamba. Tadeyo aravuga ati: "Mugende mwese, nimushaka mugende, n'ubundi ntimuhari, nta nubwo nzongera kubatekerezaho, ntimuhari. Narabibabwiye yuko ubu ngubu aribwo ngiye gukorera Rayon Sport kandi ikabibona. Ntimuhari rero, muze mwishyure. Niba muri 10 ni miliyoni 10 wangu, miliyoni 10 zahemba abakinnyi batari munsi y'10 ba Rayon Sport." Ati: "Muvuge muvuye aho rero, muze mwishyure, muvuge ibyo mushaka, ariko amafaranga mwayazanye." Abarimo rero Jean Fidele, abarimo Munyakazi Sadate, baragira bati: "Tadeyo perezida wa Rayon Sport twayibayemo, turabizi iyo bagiye kukwirukana, turabizi uburyo bagutererana bikarangira wibuze, bikarangira babonye uko bagukuraho." Bati: "Rero nkatwe twabikorewe mbere mutazi ngo ni ibiki, iyi politike tukayikorerwa, tukuri inyuma. Noneho dukurikije uko tukubona, tugakurikiza ibyo wakoze, tubona umeze neza, ahubwo utari kumva ibyo bariya abantu bashaka byo kunyunyuza Rayon Sport nk'uko bisanzwe." Ati: "Rero tukuri inyuma." Bati: "Tukuri inyuma." Ibyo kandi birimo kuba gutyo, birimo kuba gutyo, ariko za ndani zivuga ko bongeye kugera muri RGB, bayisobanurira ibiri kuba muri Rayon Sport, bayisobanurira uburyo ishaka CEO. Bayisobanurira buri kimwe ngo bidatinze RGB iraza muri Rayon Sport, yo yiyirukaniremo abantu. Ese uwo mweyo wa RGB uraza guhitana abandi? Kandi abo yirukana hehe? Kwa Herini muri Rayon Sport baraba bagiye burundu. Uwo mweyo rero uraza guhitana abandi, ko izo za ndani zihari kwa RGB yenda kwiyizira, kandi ntabwo izaza itanga amahitamo, izaza ije kwirukana abantu runaka. Uko byagenda kose izaza ije kwirukana abantu runaka. Ubu rero birashoboka ko Tadeyo aricyo ari guhagarara akavuga ati: "RGB izaza, RGB izaza." Abo bantu bashaka CEO, Rayon Sport ntiyagera ku rwego rwa CEO. Ifite iki? Ifite iki? Ni kampani igira CEO ari iyi? Nta nubwo n'amafaranga y'ifatizo yafite ngo ibe kampani, none igiye kugira CEO. Biba bitangaje cyane, biba bitangaje cyane. Ekipa itari kubasha guhemba ikuva ngo irashaka CEO, ko ifite uwo yashyizeho uri aho ngaho wa mawonesho. Ubundi ugiye kuzana ko atabigize umwuga, atabyize, uwuriho we abatwaye iki? Ubu rero muri Murera, ewana, gahunda ihari ni ugutegura umukino wa Singida, ariko bamwe muri bo nabo gahunda ihari bari kwibaza ngo twabiranduwe, twinjiriwe, tumerewe nabi, kuko Tadeyo yamaze kubabwira ati: "Muvuge muvuye aho rwose, muvuge muvuye aho, ntawe uzicara muri iriya myanya." Barimo kubona noneho Jean Fideli yaje, barimo kubona Munyakazi Sadate yaje, barimo kuvuga bati: "Hehe, mwabintu mwabantu mwe, ibi bintu mwabantu mwe twatangije, ko tubona kuba bishoboka ko hari umuryango munini uri inyuma ya Tadeyo, ko abantu bose banyuze muri iyi Rayon Sport bakavaho bazi ibyababayeho, bashobora kuba nabo bagiye gukora iyindi ekipe, bakiyunga hamwe bakajya kuri Tadeyo, noneho tukareba umuriro ukaka." Aha ubu rero ibintu ni fire, ariko Tadeyo na bagenzi be abamuri inyuma bake cyane, harimo abafana bakomeye bari za diaspora bari kugenda bamushyigikira, batanga miliyoni 2, batanga miliyoni 1, ukongeraho Jean Fideli, ukongeraho Munyakazi Sadate, ukongeraho na Muvunyi. Ibi byose biba akitarutsa amara ari ubihedinze, ariko yabona nyine hari ukuntu bimeze agahita aza rwose akababwira ati: "Ayayayaya." Ikigaragara cyo Muvunyi dushobora kuza kumubona yamaze kwiyunga ku ruhande rwa Tadeyo. Dukurikije ibintu yakoze, ashobora kuba agiye kuza, maze bariya bantu rero babyijanditsemo bikababera bibi cyane. Rayon Sport imihigo ni yose, iragira iti: "Singida iraza kubirya hano i Kigali, hano i Kigali Singida irabirya." Ibyange cyangwa ibyemere, Rayon Sport yakaniye cyane, yakaniye cyane. Tadeyo rero, ewana, ari gukusanya amaprime, ari gukusanya amaprime. Ejo bundi yari yabahaye prime y'160 murumva ku mukino wa Kiyovu, kugira ngo byibura atangirane intsinzi, bizamure morale y'abafana, bizamure morale y'abakinnyi n'abandi bose bakunda Rayon Sport. Ubu rero ndi kwibaza ngo kuya Singida murakeka azashyira n'abiri n'itanu? Byange bikunde arakubita inzu ibipfunsi, abamufasha baramufasha, ariko ni 2.5, maze Singida ikaza, ewa, ikabona iyo bita Murera, ikabona iyo bita Rayon Sport, ikabona iyo bita Gikundiro, isaro ry'Inyanza, ekipe y'Imana ikambarana na Singida. Nitugira amahirwe Rotifi ntabivange ngo atangire za système ze. Mwarabibonye kiriya système ye rwose, nubwo yatsinziye ekipe ya Kiyovu, Kiyovu yari yarize Rayon Sport mu gice cya mbere pe. Rayon Sport yongeye gutambaza umupira mu gice cya kabiri, ariko mu gice cya mbere kiri muri iriya système y'imidefandire ntazi, Kiyovu yari yayinize. Iyo iba ari Singida ifite abakinnyi nka bari Dawuco, ibintu biba byararangiye kera, biba ari bitatu. Reka rero nizere yuko mumeze neza cyane, nizere yuko ibintu bimeze neza, mukomeje kugubwa neza, gahunda zanyu zikomeje kugenda neza, abari kuva mu kazi mwese mumeze neza. Iyi ni Leo Sport TV, channel yanyu, turabakunda cyane. Amakuru y'imikino nakagaruka. Bye bye, ciao ciao, mukomeze kubana natwe, natwe turabakunda cyane cyane cyane.